kuribwa umugongo muri iki gihe byibasira abantu benshi bitewe n'ubuzima bw'iki gihe. Umubare munini cyane cyane w'abakiri batoya usanga bakora bicaye, bakarya bicaye, bakagenda bicaye, muri make ubuzima bwabo bunini bukaba kwicara. Ibi ngibi bigabanya cyane imibereho myiza ndetse n'ubuzima bwiza muri rusange, bikaba byagira ingaruka zikomeye ku buzima. Ubu bubabare buri mu byiciro bitandukanye, hari ubworoheje hakaba n'ubukomeye cyane, bwibasira kandi abantu bose hatitawe ku myaka, cyane cyane ababyibushye birengeje urugero, kimwe n'abahora bicaye, abanywa ibitabi n'abahora kuri stress ikabije. Iyi ni M250 TV, ni Mugisha twahariye ubuzima. Inkuru nziza ihari ariko ni uko ushobora gufata ibyemezo bikaba byakurinda kuribwa umugongo utiriwe ufata imiti. Gusa nanone iyo byanze nibwo hitabazwa imiti kuko nayo irahari. Tujye kurebera hamwe rero ibyaba bitera kuribwa umugongo, ikibazo kibasira abakuru n'abatoya. Njyewe ndi Muhire. Ubundi ni ibihe bimenyetso byo kuribwa umugongo? Bigenda bitandukana bitewe n'urwego ugezeho rw'uburwayi. Kubabara imikaya, kutabasha gutambuka neza cyangwa se guhindukiza umugongo. Ububabare kandi bugenda bugaruka mu gice cy'umugongo nacyo ni ikimenyetso. Hakazamo kandi uburibwe bugenda bukagera mu matako n'amaguru. Kuribwa umugongo akenshi birakira hadakoreshejwe imiti mu gihe kingana n'ibyumweru bibiri. Iyo bishize ukiribwa cyane ni ngombwa kugana kwa muganga. Rimwe na rimwe hari igihe kuribwa umugongo biba byerekana ubundi burwayi bukomeye. Ubona kuribwa umugongo biherekejwe na bimwe muri ibi bimenyetso, uzihutire kugana kwa muganga. Kumva noneho utakibasha kunyeganyeza umugongo, kumva ufite ikibazo mu ruhago cyangwa se mu mara yawe havugiramo ibintu, igihe kandi wumva uburibwe bukabije ndetse ntibunashire, igihe kandi bukomeza bukagera mu maguru cyangwa se ukuguru kumwe, cyane cyane niwumva burenze mu mavi, uzagane kwa muganga kandi nubona uri gutakaza ibiro ku buryo bugaragara. Niwumva ucitse intege cyane cyangwa se ukagira ibinya mu kuguru kumwe cyangwa yombi, ugomba kugana kwa muganga byihutirwa mu gihe utangiye kuribwa umugongo bwa mbere ufite cyangwa urengeje imyaka 50, cyangwa mu gihe unywa inzoga nyinshi, ukoresha imiti myinshi nabi, ukoresha imiti yongera imbaraga, ukeka cyangwa mu muryango hari uwarwaye kanseri ndetse n'indwara yo kuvungagurika kw'amagufa ya osteoporosis, aha naho wagana kwa muganga. None ni iki gitera kuribwa umugongo? Kuribwa umugongo bishobora guterwa no kwicara nabi, kuryama nabi, kugwa cyangwa se guterura ibintu biremereye. Ubu buribwe bumara igihe kitarengeje iminsi 40, mbese uburibwe bworoheje. Uburibwe bugejeje ku mezi 3 buba bwabaye bukomeye cyane, ugomba kugana kwa muganga. Uburibwe bwinshi bworoheje buturuka ku mikaya mito cyangwa se ligaments zizwi nka strains. Iyi mikaya mito cyane y'umugongo ibabara byoroshye mu gihe wicaye nabi, wayikoresheje cyane cyangwa se guterura ibiremereye. Hari igihe kuribwa umugongo bishobora kuza gutyo nta mpamvu ukeka ibiteye. Aha ngaha ni ngombwa kugana kwa muganga kuko bagukorera ibizamini bakareba ikibitera. Uburibwe bukabije bw'umugongo bushobora kwerekana izindi ndwara zikomeye, zimwe mu zo twavuga harimo kubyimbagana cyangwa se gucika kwa diske z'umugongo, harimo indwara yo kuvunguka kw'amagufa, harimo indwara izwi nka arteritis, harimo trauma, harimo urutirigongo rwihinnye cyangwa se ruteye nabi, hakazamo kandi infeksiyo zimwe na zimwe. None ni gute wakwirinda kuribwa umugongo? Kumenya icyaguteye umugongo ukakirinda nibwo buryo bwa mbere bwo kwirinda ko uburibwe bwakomera cyangwa se bwazagaruka. Nubwo abantu bose guhera ku bana bashobora kurwara umugongo, hari ibintu bimwe na bimwe bigushyira mu kaga ko kurwara cyane. Ibyo ngibyo twavugamo imyaka, uko ugenda ukura niko kuribwa umugongo bigenda biza, era ku myaka 30 na 40 hafi aho. Hazamo kandi kunywa itabi. Ibi ngibi bituma umubiri utakaza neza intungamubiri muri diske z'umugongo. Indwara kandi z'amagufa zimwe na zimwe nka arteritis na kanseri zishobora gutera ubu bubabare. Harimo kandi ibiro birengeje urugero.
kugira ibiro biremereye umubiri bishyira mu kaga cyane cyane ku gice cy'umugongo. Hazimo kandi kudakora siporo. Imikaya idafite imbaraga cyangwa idakoreshwa ishobora gutera umugongo kuribwa. Hazimo kandi guterura nabi. Gukoresha umugongo mu cyimbo cyo gukoresha amaguru bitera kubabara umugongo. Hazamo kandi ibibazo mu mitekerereze. Abantu bagira ikibazo cyo kwiheba no kwigunga baba bafite ibyago biri hejuru cyane byo kuribwa umugongo. Naha buri wese rero kwirinda. Iyi ni M250 TV, ni mu gice twahariye ubuzima. Ubaye hari icyo ufite cyo kutubwira, twandikira unyuze kuri adresse ziri muri description. Niba utarakora subscribe, byaba byiza uyikoze ndetse ugakora no kukazogera kugira ngo ibyo tugenda tubagezaho mujye muhita mubibona tukibishyiraho. Tubibutse ko tugaruka ku buzima, imibanire ndetse n'imyidagaduro. Njyewe ubibagezaho ndi Muhire. Ciao ciao.